Si twasuye nyiricyubahiro Musenyeri Mbonyintege samaragide mu rwego rwo gusura abavandimwe dore ko nari maze imyaka 15 ndi muri gereza. Uyu musenyeri rero ni umuvandimwe akaba inararibonye mu bibazo by'abaturage. Ni muri urwo rwego rero nanjye namusuye ngira ngo mugishe inama tunaganire numve uko yangira inama ku bijyanye n'imibereho yaba iyanjye bwite cyangwa yaba y'abatuye iki gihugu. Murakoze. Shuti mukurikira YouTube Niyitegeka Theoneste mvuye gusura umuvandimwe akaba umuturanyi akaba umushumba wa diyoseze ya Kabgayi yatwakiriye neza cyane twamushimye yambereye umuvandimwe pe yanyeretse urukundo nyuma y'imyaka 15 tudaherukana nari nzi ko rwose atari bunyakire ariko uriya mugabo ntinararibonye mu mibereho y'abantu kandi akunda gushishikariza abandi kubana neza nibyo yigisha buri munsi mu misa hariya muri katedrali muri bazilika Kabgayi mbese nagira ngo twese atubere urugero mu bumwe n'ubwiyunge mu mibanire myiza y'abanyarwanda. Nyuma y'aho mviriye muri gereza nari nzi ko atazanyakira ariko yambereye imfura pe bitubere urugero rero tubane neza dutoze abana kubana nta vangura nta kindi turebeho tubane nk'uko muri bibiliya bavuga bati nimubane neza muzabyara imbuto nziza. Imbuto rero Musenyeri Nyiricyubahiro Musenyeri Samaragide yazitweretse imbuto yambyariye pe bibera abandi urugero. Ndabashishikariza namwe rero kugira ngo bibabere urugero. Uriya mugabo mwabonye ko akuze ariko asize inyigisho nziza cyane cyane kubona abasha kwakira Niyitegeka Theoneste. Twari dusanzwe tuziranye ariko uyu munsi ampaye inyigisho ambwiye uko tuzabana uko tugomba kubana kandi nanjye nabishimye. Nicyo gituma nanjye mbashishikariza guca bugufi kubana n'abavandimwe abafitanye ibibazo bareba ukuntu babikemura nta ntambara nta mahane nk'uko Samaragide Mbonyintege Musenyeri wacu ahora abyigisha. Muri make atubereye urugero rwiza kaba n'abashishikarizaga gukurikira inyigisho ze no kumva ibyo twigisha cyane cyane mu mibanire y'abanyarwanda nyuma ya Jenoside n'ibi byose byabaye muri iki gihugu. Jenoside ahitanye abantu benshi ariko n'abayikorewe baraca bugufi bakakira abantu bose bakabana neza nta kubishisha bitubere urugero rero.
murakoze bavandimwe.